Bakundwa mu mwami, inshuti z'umusaraba, nongeye kubasuhuza nanone. Mbifurije umugisha, mbifurije amahoro, mbifurije kugirirwa neza n'umwami Imana. Uyu ni mwanya mwiza rero w'ubusobanuro bw'inzozi. Uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe inzozi zerekana ko uri mu bihe by'intambara y'umwuka. Nk'uko dukunze kubireba cyangwa se twagiye tubibona kenshi mu buzima bwa gikristo, twabonye ko atari ibintu dukwiye gufata nk'ibintu biri aho bisanzwe gusa, ahubwo kenshi inzozi ziba ari inzira Imana ikoresha mu kukuburira, mu kukwigisha, mu kukwereka ibiri imbere. Bibiliya rero igaragaza ko Imana yagiye ivugana n'abantu binyuze mu nzozi ndetse n'amayerekwa. Iyo turebye nko mu gitabo cya Yobu, ibice 33, umurongo wawo wa 14 kugeza ku 16, kareba igitabo cya Yoweri, ibice 3 n'umurongo wawo wa mbere, hari inzozi zihishura amahoro, hari inzozi zihishura imigisha n'intsinzi, ariko hari n'izerekana ibihe by'intambara, haba mu rwego rw'umwuka, ku mutima cyangwa se mu buzima busanzwe. Iyo umuntu atangiye kurota inzozi ziteye ubwoba, akarota intambara, akarota se arimo guhunga, akarota se arimo kurwana, akarota se arimo guterwa cyangwa se arimo kubura amahoro, si byiza izo nzozi kuzifata nk'ibintu by'impanuka biri aho gusa. Akenshi ziba zifite ikimenyetso cy'uko uri mu bihe by'intambara, cyane cyane intambara y'umwuka. Uyu mwanya rero tugiye kurebera hamwe, turebe ubusobanuro, uburyo izo nzozi zisobanurwa, ndetse dusobanukirwe neza n'icyo zishatse kuvuga, no gutanga icyerekezo cyo gusenga no kwitwara, n'uburyo washobora kwitwara muri ibyo bihe uhuye n'inzozi zimeze gutyo. Reka turebe kandi dusobanukirwe ibihe by'intambara mu buryo bw'umwuka. Mu myumvire ya gikristo, intambara nyakuri si yo kurwana n'abantu, ntabwo ari intambara y'amasasu, ahubwo Pawulo we yigeze avuga ati, uko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Aya magambo tuyasanga mu gitabo cy'Abefeso, ibice 6 n'umurongo wawo wa 12. Aha rero bisobanura ko hari intambara yo mu mwuka ihoraho, aho umwanzi Satani agerageza gusenya ukwizera kwawe, abashaka gusenya amahoro yawe, ndetse abashaka gusenya n'intego z'umugambi w'Imana mu buzima bw'umukristo. Inzozi rero zishobora kuba indorerwamo igaragaza uko uhagaze muri iyo minsi cyangwa se muri iyo ntambara urimo muri icyo gihe. Reka nanone turebe ahangaha inzozi zigaragaza ko uri mu bihe by'intambara. Mu bihe by'intambara biba bifashe gute? Mu ntambara, ndavuga intambara y'umwuka. Kurota, ushobora kurota uri mu ntambara bisanzwe cyangwa se ku rugamba. Rero iyo se urimo kurwana ku ntambara, wambaye impuzankano cyangwa se uniforme za gisirikare, cyangwa se ufite mbega uburyo witwara nk'umuntu uri ku rugamba, ibi bisobanura ko uri guhangana n'ibigeragezo bikomeye. Aha nanone bishobora kuba bigaragaza kuri ku gitutu gikomeye ku kwizera kwawe. Bishobora nanone kuba byerekana ko uri mu ntambara yo kurengera icy'agaciro cyawe, ibintu by'agaciro ufite uri mu birwanira.
urimo urwanira umurimo wawe, urimo urwanira se umuhamagaro wawe. Rero mu buryo bw'umwuka ibi byose bishobora gusobanura ko hari ikimenyetso cy'uko umwanzi arwanya intambwe nshya zawe ugiye gutera mu buzima. Iyo urimo urwana izi ntambara, irimo uhura n'ibi bitero, irimo urota izi nzozi, ni ikimenyetso kirimo kikwereka yuko umwanzi arimo arwanya intambwe ushaka gutera. Hari intambwe mu buzima ushaka gutera, kuko Satani ni umwanzi w'ibyiza, ntashaka ko bigeraho. Rero niyo mpamvu izi ntambara zibaho, kuko umwanzi arashaka kukurwanya, ntashaka kugera kuri kiriya kintu. Nanone reka turebe ikindi kintu cya kabiri, kurota uhunga intambara cyangwa uraswa. Uri ku rugamba, ubonye intambara imeze nabi, urahunga cyangwa se urarashwe. Rero iyo umuntu arota ahunga amasasu, ahunga ibisasu se, cyangwa se ahunga abantu bashaka kumwica, aha biba byerekana ubwoba, biba byerekana guhangayika cyangwa igitutu gikabije. Rero hari ikibazo iyo ugerageza guhunga aho guhangana n'icyo urimo urwana nacyo mu isengesho. Rero bishobora kugaragaza ko umwanzi ashaka kuguteza ubwoba kugira ngo uve ku ntego yawe. Aha nanone Bibiliya iravuga ngo kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo no kwirinda. Aya magambo tuyasanga mu gitabo cya kabiri cya Timoteyo, igice cyaho cya mbere n'umurongo waho wa 7. Icya gatatu nanone, ahangaho ushobora kurota urwana n'abantu cyangwa inyamaswa. Iyo ubona abantu mu nzozi bashobora nk'abangaba mu Rwanda, bashobora guhagarara ibibazo, arabarwanya iterambere ryawe, cyangwa se abantu baguhangayikishije mu buzima busanzwe. Rero aha naho uri mu ntambara. Ushobora kurota inyamaswa z'inkazi nk'intare, inzoka, imbwa se ya yindi ziba zirakaye. Akenshi ibi ngibi biba bihagarariye imyuka mibi. Nubona urota intare, ukabona urota inzoka, ukabona urota imbwa ya yindi yarakaye irimo kusa naho kurwanya, ni imyuka mibi uri mu rwana nayo, n'ibigeragezo bikomeye, cyangwa se bishobora kuba n'ibishuko nanone bikomeye uri mu rwanana buhanganye nabyo. Rero mu buryo bw'umwuka y'urwana n'izi nyamaswa bigaragaza intambara yo mu mwuka ikomeye. Intambara yo mu mwuka ikomeye. Reba kurwana n'intare, reba kurwana n'inzoka. Rero icya kane nanone, hari igihe ushobora kurota amaraso, urupfu, cyangwa se hariho uburyo bwo gusenya. Izi nzozi ziza gute? Iyo izi nzozi ubona zirimo amaraso menshi, ukabona hari abantu barimo bapfa, harimo amazu arimo asenyuka, ibi akenshi hari abantu babirota wenda bakabigereranya n'izindi nzozi, cyangwa se bakabyita ibindi, ariko bishobora kugaragaza igihombo gikomeye, ihungabana, cyangwa se kurwanywa bikomeye. Ariko nanone kandi mu buryo bwo mu mwuka, amaraso ashobora kwibutsa igitambo, kurwana kugeza ku mpera, cyangwa se kwitanga. Rero ahangaha Imana ibiguhamagara kukwiyegereza kugira ngo wongere kubana n'Imana kurushaho, kugira ngo abe ariyo igutsindishiriza, abe ariyo kunyuza muri ibihe by'intambara, muri ibihe by'akaga. Wakwibaza uti kuki Imana yemera ko ubona izi nzozi z'intambara? Icya mbere, Imana impamvu ishobora kukwemera ko ubona izi nzozi nk'izi z'intambara,
ni ukugira ngo ikuburire. Kuko Imana ishobora kukwereka izo z'intambara kugira ngo igutegure, umenye yuko hari ibihe bikomeye by'intambara urimo wegereje. Ishobora kukwereka ibihe nk'ibi kugira ngo iguhugure mu buryo bw'umwuka. Ishobora kukwereka intambara nk'izi ngizi kugira ngo ukwereke ko utari mu bihe byo gusinzira mu mwuka no mu kwizera, ahubwo ari ibihe byo gukanguka, ari ibihe byo kurwana mu buryo bwo mu mwuka. Ikindi, impamvu Imana ishobora kukwereka izi ntambara cyangwa se ibihe bikomeye ni ukugira ngo igutoze kurwana. Ubundi nk'uko abasirikare batozwa mbere y'intambara, rero Imana ishobora kukwereka cyangwa se igakoresha inzozi kugira ngo igutoze amasengesho akomeye, igutoze kwihangana, ndetse yongere kugutoza kwishingikiriza ku ijambo ryayo. Aha rero nubona izi ntambara, ntabwo ukwiriye kubifata ukundi, ahubwo ukwiye kumva yuko ni umuhamagaro Imana irimo iguhamagarira kugira ngo wongere kuyegera, kugira ngo wongere kurwana. Ikindi kintu cya gatatu, impamvu Imana ishobora kukwereka inzozi nk'izi ntambara, ni ukugira ngo ikwereke ko uri mu rwego rushya. Kubera iki? Kubera ko akenshi intambara iza imbere y'iterambere. Iyo ugiye kwinjira mu cyiciro gishya cy'umugisha, igihe cyose Satani arakurwanya kandi akakurwanya cyane. Impamvu nanone Imana ishobora kukwereka izi nzozi z'intambara ni ibyanditswe nabyo byemeza cyangwa se byerekana intambara yo mu mwuka. Iyo turebye mu gitabo cy'Abefeso ibice 6 uhereye ku murongo waho wa 10 kugeza 18, hagaragaza intwaro z'Imana. Nanone iyo turebye igitabo cya 2 cy'Abakorinto ibice 10 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 5, bavuga ngo intwaro zacu si iz'umubiri. Nanone iyo turebye igitabo cya Petero wa mbere 5:8, haravuga ngo umwanzi wacu agenda ashaka uwaconcomera. Nanone Zaburi 144 umurongo waho wa mbere, haravuga ngo wigisha amaboko yanjye kurasana. Aya magambo yose tugiye tubona muri ibyanditswe agaragaza ko intambara yo mu mwuka ari ihame mu buzima bw'umukristo. Nongere mbivuge kandi bisubiremo, ubuzima bw'umukristo ni ihame ko akwiriye kubaho mu buzima bwo kurwana mu buryo bw'umwuka. Ni gute rero umukristo akwiriye kwitwara iyo abonye inzozi nk'izi? Icyambere, ntabwo ukwiye kugira ubwoba. Kubera iki udakwiriye kugira ubwoba? Kuko inzozi z'intambara ntabwo ari ikimenyetso cy'uko watsinzwe, ahubwo izi nzozi z'intambara ni ikimenyetso cy'uko uri ku rugamba kandi Imana iri kumwe nawe. Kuko urwo rugamba ntabwo ururwana wenyine. Bibiliya ivuga ngo ko tuvuga icyo Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu yava hehe? Ikindi, uko umukristo akwiye kwitwara cya kabiri, ni ukujya mu isengesho rikomeye, ni ukwinjira mu masengesho. Ugomba gukora amasengesho yo kwihana, hanyuma y'amasengesho yo kwihana ukagira amasengesho yo kurwana. Nyuma yo kurwana ukagira n'isengesho ryo kwiyambaza amaraso ya Yesu Kristo. Bibiliya mu gitabo cy'Ibyahishuwe 12 n'umurongo wa 11 aravuga ngo nabo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa.
rero ikindi, kwambara intwaro z'Imana, ukambara ukuri, ukambara gukiranuka, ukambara ubutumwa bw'amahoro, ukambara kwizera, ukambara n'ijambo ry'Imana. Ikindi nanone ukwiye gukora ni ugusoma no gutegereza, cyangwa se ugatekereza cyane ku ijambo ry'Imana, kubera iki ijambo ry'Imana niyo nkota mu ntambara mu mwuka. Rero ntushobora gutsinda urugamba rw'umwuka mu gihe udafite ijambo ry'Imana. Nshuti bavandimwe, ndimo nsoza, nagira ngo nkubwire yuko inzozi zikwereka uri mu bihe by'intambara atari inzozi zikwiye kugutera ubwoba, ahubwo izi nzozi ni ubutumire bwo kukwinjiza ku rugamba rw'umwuka wizeye Imana. Rero nk'umukristo ntukwiriye kumva yuko uri wenyine, kuko Yesu yatsinze intambara ku musaraba kandi yaduhaye ubutware bwo gutsinda. Niyo mpamvu rero udakwiye kugira ubwoba, kuko utari wenyine, Kristo ari kumwe nawe. Rero niba ukomeje kubona izi nzozi zigaruka cyane, ukwiriye gufata umwanya wo gusenga, ukagira ibihe byo gusenga. Ukwiye kwegera Imana, ugakomeza kwizera kwawe wiyegereje Imana. Intambara ishobora kuba ikomeye, ariko nagira ngo nkubwire ko intsinzi yawe irizewe muri Kristo Yesu. Ntabwo yizewe kubw'imbaraga zawe, ntabwo intsinzi yizeye kubw'amashuri yawe, ntabwo yizeye kubw'ubutunzi bwawe, ahubwo intsinzi yacu tuyizera kubera iki? Kubera yuko intsinzi yabonetse muri Kristo honyine. Bibiliya mu gitabo cy'Abaroma ibice bya 8:37 haravuga ngo oya, ahubwo muri byose turishishwaho kunesha n'uwadukunze. Amen. Rero nongeye kubifuriza umugisha, nongeye kubifuriza amahoro, nongeye kubifuriza gutsindishirizwa n'Uwiteka. Mwimana bishimira ab'amahoro. Shalom shalom.